ugereje kuba umukiranutsi ku bwawe niho ujya wumva umuntu asenze imyaka 60 ariko agahora yicuza ibyaha bye siko biri agahora asaba imbabazi ibyaha ntabwo arahishurirwa kuti utarigeze kumenya icyaha yahinduye umunyacyaha kwa gukiranuka ko wari giye kuba ari ubwo hari abahetse ingobyi nta mwana urimo. Murakoze byahishuwe najyaga mbakurikirana mbumva ariko uyu munsi bibaye byiza ko mungezeho. Nitwa Augustin ko wari ubivuze mu Rwanda shyaka ndetse nkaba nkora ibintu binyuranye harimo ibyo navuga aka kanya ibindi nkazaba mbivuga kuvuga menshi siko kuyamara. So kimwe mu birebanye n'ibyo mukora ni ivugabutumwa, ibindi ni ubukangurambaga cyangwa se kwigisha amasomo anyuranye y'inyungu za communauté cyangwa se bishingiye ku mpinduka abantu bahora bakenera kugeraho ariko yenda bakabura inzira bakoresha ngo bayigereho. So ariko uyu munsi nyaka turi bwibande ku kivugabutumwa kuko ndabihamya umwami wacu agiye kugaruka reka dutinde kuri icyo murakoze. Ikiganiro cyacu rero kirakomeje bavuga ku byahishuwe ugira uti ese byahishuriwe nde ibintu biki byahishuwe byari bihishwe hehe bishurirwa abandi ari umurongo muri Bibiliya wari dusomeye sinzi icyo uri kuvuga gatoya hanyuma tugakomeza. Murakoze nari mvuze ko ikintu cy'ingenzi umuntu wese afite guhishurirwa ari gukiranuka kw'Imana kwahishuriwe twebwe bari abanyabyaha kugira ngo ubwo gukiranuka twashakishije igihe bitworohere nituguhishurirwa. Ubundi niyo no mu Kinyarwanda bajya babivuga ko ibintu bihishe umwete wabishakana ntabwo ari watuma ubihishurirwa. Hari umugani wahuranije ujya uvuga kuri ibyo. Hano rero Imana yashatse kuduhishura ibintu twari tumaze igihe twibaza niba binashoboka. Ubundi birisobanura ko ijuru ari iry'abakiranutsi abera ko nayo yera kandi ijuru ryera. Niyo mpamvu rero abantu twakoresheje izi nzira zitari zo ariko icyanditswe cyo mu Baroma 3:21 kiri kuvuga ngo hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'ibyo twibwiraga ko ari byo byakuduhesha ariyo mategeko y'Imana twari dufite gushaka gukurikiza. N'abaciye mu ijambo turaza kuza kwibaza ikibazo tise umuntu yaba umukiranutsi ko bavuga ngo n'abamarayika babonamo amahoro. Ariko tutarajya kuri icyo kibazo reka tumaze tuvuge ngo twahishuriye ubutumwa bwiza uko nibwo turiho cyangwa se icyo bita gospel. Ubutumwa bwiza ni iki? Ubutumwa bwiza buvugwa ndetse umuntu wese yaba umuvuga butumwa cyangwa se ubutumwa bwose ni bwiza cyangwa se ubutumwa bose baba bavuga ubwiza. Ni iki wumva ku butumwa kuvuga butumwa cyangwa ku butumwa bwiza? Alright, so muri 2012 mu kwezi kwa karindwi niho nanjye nahishuriwe. Naho mpamvu turi kuvugana ubu nsigaye ndi mu ruhando rw'ababwiriza butumwa bahishuriwe bwiza. Hari icyo nahishuriwe cyari gihishwa amaso yanjye. Niyo mpamvu abarokore bamwe bagitangaza igitangaza ngo ni ibintu baba bahishuriwe batibwiraga ko binahari. So rero ubutumwa bwiza siko ababwiriza bose aribwo baba bavuga. Hari uwihamagara, hari uwahamagawe n'Imana. Mu biganiro bizakurikira tuzajya tugenda tubirebera hamwe tubigereranye. Hari uwatumwe n'Imana sinzi niba naravuga hari n'ababa bitumye. So niyo mpamvu ibyo bakora umusaruro wabo barawubura nabo kandi n'uwo babikorera nawe agashaka icyo umusaruro akawubura kuko bivuga iri concrete bihamya ngo umwizera wese ntacirwaho iteka ariko utamwizera amaze kuricirwaho. Kandi cyanditswe kirongera ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Rero umuntu uhora yiciraho iteka bitagendeye ku gihe amaze asenga bisobanura ko ntarahishurirwa ubutumwa bwiza. N'uwamubwirije ntabwo ari yagahishurirwa ko iyo amuhishurirwa ari bugeze kubabwiriza
nta rundi rwango abanga, ubwo iyo abimenya ari bubibabwire, ari iby'ibi gukiranuka kw'Imana kwahishura. Aha rero twahita tuza noneho tukavuga tuti ubutumwa bwiza, hari intumwa igiye kujyana ubutumwa. Ese abantu bose ni intumwa? Abantu bose ubwo nawe uri intumwa, wabaye intumwa. Ese niyo ntumwa ubundi twita apotre? Tuvuga abantu bose twita ba apotre kuko ari intumwa, kuko urumva niba umuntu afite ubutumwa ari ubutumwa bwiza, hari uwabumutumye. Umuntu yanakwibatse ubundi yamutumye iki, kukibwira abandi. Urumva iyi topic iri ndende, wenda uragira icyo uyivugaho, noneho tuze tuvuge te ni gute umuntu yaba intungane kandi umukiranutsi, kuko uravuga ku butumwa bwiza buhesha umuntu gukiranuka, ubutumwa bwiza. Tuze kubihuza kugira ngo tugire icyo dusobanukirwa, ngo duhishurire abantu. Reka nkoreshe icyanditswe kimwe, intumwa Pawulo birivuga ko twubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, wahangara kunyuranya n'abakoreshejwe n'Imana mu bihe byo hambere n'ubu, kandi ibyanditswe dusoma nibo bakoreshejwe nayo, bibasha kutugeraho ukuri tugutahure mu byanditswe. Iyo usomye muri Timoteyo ibice 3 umurongo wa 15, Pawulo yandikiye Timoteyo avuga ngo uhereye mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bibasha kukumenyesha agakiza gaheshwa no kwizera Kristo Yesu. Ibi byanditswe rero ntitwajya hirya y'uburyo intumwa zakoreshejwe n'Imana hambere zasobanuye ibi turimo. Hano yaravuze ngo erega ubutumwa bwiza ntibunkoza isoni, kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki, kuko muri bwo ari namo gukiranuka kuva ku Mana guhishurirwa. Rero icyo ubutumwa bwiza busobanura dushobora kukibona nihuse mu Bakorinto nanone igice cya 11, ariho n'umuntu uvuga ubutumwa yakabaye careful, akibaza se ibintu mvuga byaba atari byo nzahembwa iki. Nibo babandi Yesu azaba mu imbere mwahoze z'ibirimo mu imbere sinigeze kubamenya. Iyo usomye rero Bibiliya iravuga ngo mbare gato ni mu Bakorinto ba 2 hasobanura icyo, ntabwo ari n'ibintu byinshi. Wumva abaririmbyi bavuga ngo njye ndirimba gospel, ntabwo ndirimba secular, aho ushobora kumva content y'indirimbo ye, lyrics, ukumva nta naho bihuriye n'ubutumwa bwa Yesu, nubwo bavuga ngo ni gospel, nuko n'ababwiriza bashobora kuzisanga kuri wa munsi, nuko Yesu yabivuze ngo usanga babwirizaga bidahuye n'uwatumye, ntabwo bari mu bo yatumye, kandi icyo cyanditswe nacyo kirahari by the way. Aho rero Bibiliya iravuga ngo ibyo nahawe kumenya. Pawulo nawe yavugaga ibyo yahishuriwe, ntabwo yapfuye kwifata. Mbere ntiyanavugaga inkuru nziza, mbere yari mu myizere y'Abayuda, imyizere y'uko amategeko ari yahesha gukiranuka, kwitwararika ariko Imana kubona ko ukiranuka. Yewe abazanye ibyo kwizera Yesu batojwe n'intumwa nazo ubwazo yarabaharanyaga, azi ko imyemerere y'Abayuda ari ihwitse, nyamara ntakamenye ngo Imana yimitse isezerano rishya ry'agakiza rishingiye ku kwizera Yesu gusa, imirimo ya Yesu gusa. Martin Luther yaravuze ngo only faith, only grace, only Bible. None ngo Bibiliya yonyine gusa, ukwizera gusa, n'ubuntu bw'Imana bwonyine gusa. Aho rero ntaho umuntu akora hagaragara, ahubwo ni Yesu gusa ukora, umuntu akakira imirimo ye yose. Icyo gihe rero Pawulo akitwa Sawuli yari mu njyana yo gukora kwa muntu ngo Imana imwemerere mu byo we yakoze. Mugere ubutumwa bwiza buvuga ngo ni Yesu wagize ate, ni Yesu wakoze. Noneho iyo usomye rero biravuga ngo mu Bakorinto iravuga ngo ubutumwa bwiza ni uko Yesu yabambwe agapfa, yarangiza akagira ate, akazuka. Ibi ubwabyo birerekana ngo ubundi yabambwe azira ibyaha byacu, apfa azira iki, ari byo azira, kuko ibicumuro byacu nibyo yishyizeho. Ahambwe kuzimu iminsi 3 bisobanura prison, yishyura. Kuzuka bivuga justification, sanctification, ndetse n'icyitwa
gutsindishirizwa. Abaroma 4:25 azurirwa kugira ngo dutsindishirizwe. Umuntu n'ugendana n'imirimo ya Yesu akaba ari we yiringira gusa ntabwo ahora yiciraho iteka. Bavuga ati narahishuriwe, nahoze ndi mu kinyoma, ubu noneho ndi mukuri, kuko Bibiliya ivuga ngo muzamenya ukuri niko kuzaba batura. Uvuga ngo ubaswe n'ikinyoma, ubutarahishurirwa, umucyo utaragutamurukira. Ngaho reka tuje tuvuge ku mukiranutsi. Ese umuntu yaba umukiranutsi koko? Ese gukiranuka ni iki? Gukiranuka ni iki? Hanyuma ko bavuga ngo n'intungane kubwira 17. Iyi ntungane ni iyi. Mugani tugitangira avuze uti n'abamarayika bayo ibabonamo amafuti. Alright, so nkoresheje ijambo riri mu Bakorinto ba 2:5 riravuga mu murongo wa 21 turi kumwe. Havuga ngo kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Sibyo? Noneho niyo mpamvu mu Baroma havuga ngo abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwamo. Noneho wasoma mu gihe cya Nowa inkuge yinjiyemo inyamaswa zizira n'izitazira. Siko biri? N'izizira zarokotse umujinya w'Imana kuko gusa ziri ahantu hatagera urubanza. Abimeze? Niyo mpamvu Imana yabwiye Nowa ngo uhome ubushishi imbere n'inyuma, ni nk'ubujeni, ibintu bifatanye imbaho zombi. N'ubwoba buri mu nkuge ko amazi ari bumenere hagati y'imbaho zihurira, ntagire ubwoba kuko arababona ikiri bubuza amazi kwinjira inyuma n'imbere. Hanyuma ugiye mu gihe ukuntu Mose yarokotse naho byerekana ko ngo yahishwe mu kantu k'akato gahomye ubushishi imbere n'inyuma, nta mazi yakwinjira. So hatagendewe ku myitwarire y'umuntu, umuntu aba umukiranutsi bishingiye ngo utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba cyo, ngiye bimpinduye umukiranutsi. Nk'ubu yenda tureke hari uwatubona atya ku kiganiro atanu n'abakire baparitse amamodoka, ariko tuvugisha ukuri ntabwo yenda mu bifatika twaba twagera ku icyo kigero. Ahari ni igihe turacyari bato, ariko wenda ari nayo imyaka yacu ibyo baba barabigezeho. Ariko se nk'ubu tubare umuntu w'umuherwe, tinze urugero twafata muri iki gihugu, ariko reka tubare umukire ubifitiye ubushobozi ashatse kuguha Range Rover, sibyo? Kandi akaba bifitiye ubushobozi kugira ngo ube umutunzi wa Range Rover byagutwara umwanya ungana iki? Siko biri? So now kuba umukiranutsi ari byo ugiye guhagatwa ngo mbikorere bishobora kuntwara nako nta n'igihe ntabwo ari igihe kirekire. Kugera muri Afurika y'Epfo bishobora gutwara igihe kirekire ukazagerayo, aho kugera mu Buhinde nubwo ari hafi kuruta muri Afurika y'Epfo kujyayo n'amaguru kuko hari n'inyanja, kandi umuntu mu principe mu mahame ntajya agenda hejuru y'amazi. None ugerageje kuba umukiranutsi ku bwawe niho ujya wumva umuntu asenze imyaka 60 ariko agahora yicuza ibyaha bye. Siko biri? Agahora asaba imbabazi ibyaha bye, ntabwo arahishurirwa kuti utarigeze kumenya icyaha yahinduye umunyacyaha. Kwa gukiranuka ko wari igiye kuba urwo nk'uko umuherwe ashobora kuba ati nkwerera Range Rover. Siko biri? Hanyuma ubwo nkaba mba umutunzi wayo, iyi Kimironko yose twicayemo nkaba ndi mu batunzi ba Range Rover kandi nta eforo ku giti cyanjye nigeze ngerageza. Ariko ngerageje gukora ngo nzayibone, keretse nigomwe kurya, kandi nabwo umuntu apfira iminsi 7 yatariye napfa mbere yo kuyibona. Aha rero ndabona tuzagenda dukora ibiganiro gusa wenda wagira icyo wizeza abakunzi byahishuwe tubareba muri kamera, tukagira icyo tubizeza ko hari inyigisho runaka cyangwa se hari uburyo ubutumwa runaka mugiye kubagera mubagenera. Hari uburyo nahuguriwemo Bibiliya, mu yandi magambo twagendanye n'ikintu
byitwa ibyahishuwe, hari ibintu nagiye ntahura ko hari umfashije kubitahura. Urabona iyo wayobye inzira ahanini muri iki gihe ubaza umumotari hano wahamenye yahananiwe uravuga uti ntangiye kubura uburyo. Nanjye rero hari abampuguye, tujya tugira gahunda zigisha Bible study, tukigisha theology, tukigisha ibiganiro byitwa fellowship, ibiganiro by'umutima. Muri byose niho nahugukiye. Ntanze contact wambaza hirya y'ikiganiro na muyobora, abatari igihe gusa n'abandi mbizi bashobora kugira ibyo bungana batajya kure y'ibyo navugaga. Ariko none icyo nakwizeza ubutaha kwari kuganira nk'iri buriro introduction, ariko ubutaha tuzimbika neza turebe icyaha ubundi niki. Kera twari twarize ngo ni ikintu kibi umuntu akora yitandukanije n'Imana, ariko iyo usoma Bibiliya urahishurira ugasanga ibyo bintu ntaho bihuriye, ahubwo ngo umuntu yabaye umunyabyaha akivuka, ngo kandi wiswe umunyabyaha ukivuka muri Yesaya. Kandi nanone ngo umunyabyaha ngo ntago ari abishingiye kuri bidukora, ahubwo bishingiye kuri kamere, nature pécheresse. None nature uzayikura ute? Ngo inturi ipfana amabinga, sibyo? So noneho iby'icyaha nicyo nabizeza kwa ngo tujye dusobanukirwa neza, tubeho twishimye. Icyo nabizeza nuko basobanukiwe neza uko gukiranuka kw'Imana kwahishuwe, bakakwakira, bagahamya ko ari abakiranutsi mu gihe bataranajya mu ijuru. Ibi byatuma babaho bishimye, bakabaho badahuzagurika mu byo kwizera, bakabaho amakimbirane ari ku ijanisha ryo hasi cyangwa akanabura kuko bafite ibyiringiro bihamye. Nkeka hari abanyarumva babaza ngo ubundi ijuru ririho, ubundi abantu bazarimbuka abandi bazajya mu ijuru, hano byose ni ibihuha. Umuntu rero yasobanukiwe nicyo nabizeza. Turadusobanura ingingo ku yindi. Hari abihana imyaka 40, ubwo baba barihanye ibintu bidashoboka. Iyo wihanye neza ngo mu ijuru barishimye. Ikindi navuga tuzakomoza ku by'amategeko. Hari abo agiye kuzananura bakarwara igifu bayizirikaho, kandi byanditswe bisobanura ngo nta nubwo ari yahesha gukiranuka. Tuzagaruka ku by'agakiza. Hari abahetse ingobyi nta mwana urimo, bazi ngo bafite agakiza. tuzavuga n'ikintu bita kwiyiriza. Abantu barwaye igifu yenda baniriza mu buryo butari. Ikindi hari abajya mu butayu muri iyi minsi bwabaye bwinshi, twari ugenda bubuzwa ko bajyayo, nyamara yenda atari insinzi.